bakunzi bacu bakunzi bahembura TV reka twongere tubasuhuze tubahaye ikaze hano kuri hembura TV nge urimo kubaha ikaze nk'ibisanzwe Niger imihaguma kubaho dufite abavuga butumwa batandukanye bagiye kutugezaho ijambo ry'Imana ntabwo nshidikanya hari byinshi tuza kungukira mu kumva ijambo ry'Imana Imana iguha umugisha ukomeje kubana natwe ntabwo nshidikanya kandi ko hari ikintu cy'ingenzi uri bukure mu ijambo ry'Imana kandi uri buhembuke kubwa icyubahiro cy'Imana Yesu aguha umugisha naho mukanye hanyuma ngewe nitwa Revera Pasteur Buhungu Abeli abenshi baramenyereye kuri Buhungu Abeli TV reka numutumirwa nawe mugenzi wanje nkuko badutumiye twese nawe yivuge nitwa Asifwe Monique ndumu mama mfite abana babiri babakobwa Agape na Isabelle ariko Imana yambwiye kubyara ibitsina byombi ni nawe mugisha Imana ya panze zabyara rero n'abahungu n'abakobwa Imana ishimwe Amen Imana ishimwe cyane ngira ngo muri kubyumva abenshi muramenyereye turabana bihe byose rero ntako tutagira kugira ngo Yesu wacu akomeze yamamare nta kindi twashiriweho nico uwiteka yaturemeye kugira ngo tumuvugire kandi twamamaze ubutumwa bwiza hanyuma harakaririmba twifuza kubanza kuririmba imbere yuko tugira ico tubwira abakunzi bahembura TV aka karirimbo rero nako kabafashe mu izina rya Yesu turaririmba mu ndirimbo zo gushimisha ndirimbo y'ijana na 54 baririmbira ibyo wapfiriye wankunze mfite ibyaha narararutse wambonye mwiki Kristo ukaza mwisu kamfira wambonye mo wambonye mwiki Kristo ukaza mwisu kamfira yasize ingoma yenu kwaramanuka baramusuzugura nibamwemera arindi chuti nkawese yakunda barinyumye harindi we arindi chuti nkawese yakunda bayihinyuye baramushingije bashasha imyambaro ngo hozana irw'umwami Kristo ubukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe bukeye we bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe bafashe umwami ubwo baramuhemura bakiza umwambuzi babamba Kristo ibyara byihanganira ngo abone uko aducungura ibyo nabyo ibyara byihanganira ngo abone uko aducungura yavuye mu ijuru azamuriye isi aburaho kumusaya we apfira kumusaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru apfira we apfira kumusaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru nabwo nzarambirwa kubaririmbira ibyo rukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshutiye ndavuga hose izina rye yanyemeye yanyemeye nk'inshutiye ndavuga hose izina rye yatwemeye yatwemeye nk'inshutiye ndavuga hose izina rye yabemeye yabemeye nk'inshutiye
tavugaho sizina rye yatwemeye yatwemeye nk'inshuti ye tavugaho sizina rye yanyemeye nk'inshuti ye tavugaho sizina rye. Oh haleluya haleluya yatwemeye nk'inshuti ye. Yesu ni inshuti yacu. Yesu ni inshuti yanje sinzamureka. Yangiriye neza sinzamureka. Yesu ni inshuti yanje sinzamureka. Yangiriye neza sinzamureka. Yo Yesu ni inshuti nziza sinzamureka. Yangiriye neza we sinzamureka. Yesu Yesu ni inshuti yanje sinzamureka. Yangiriye neza yo Yesu ni inshuti yacu ntituzamuvaho yatugiriye neza we sinzamureka. Yesu ni inshuti yanje sinzamureka. Yangiriye neza sinzamureka. Oh haleluya amina amina. Yesu ni inshuti nziza ntabwo tuzamureka. Imana ishimwe. Mama Gape, Yesu ni inshuti nziza. Imana ishimwe ko twongeye guhura kandi Imana iguhe umugisha kuba wemeye ukaza kugira ngo twitabire ubutumire kuri Hembura TV. Imana iguhereze umugisha. Hanyuma rero Yesu ni inshuti yanjye kandi ni inshuti yawe ndabizi cyane. Nejejwe n'Imana mu mutima kuba duhuriye kuri Hembura TV kugira ngo tubwire abantu ubutumwa bwiza. Imana ishimwe. Hanyuma rero ndumva hari ijambo nabwira abadukurikiye. Noneho tukabana neza twamaze kumva ijambo. Reka turebe iri jambo riboneka muri Luka ibice 19. Reka turebeho ku murongo wa mbere. Imana ishimwe. Haravuze ngo ibya Zakayo. Uwo ni umutwe w'amagambo. Umurongo wa mbere. Yesu agera i Yeriko arahanyura. Haleluya. Imana inyuri wawe mwene data nshuti udukurikiye. Yesu ngo agera i Yeriko arahanyura. Nuko hariho umuntu witwaga Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Imana ishimwe. Ngo ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa ariko ntiyabibasha ngo kuko abantu bari benshi kandi yari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo uruka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Twikiriza cyane tuvuge ngo amen. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rero ntabwo ari Zakayo ubwirwa ahubwo ni njye nawe. Imana ishimwe. Yesu ngo arararama areba hejuru. Haleluya. Uyu munsi Yesu azi ukuntu wifuza kumureba. Yesu azi icyifuzo ufite. Yesu arabizi ko wifuza kumubona. Mama Gabe, Imana ishimwe cyane. Hanyuma wowe udukurikiye muri kino kiganiro, Yesu azi uburyo mwifuza, azi inyota ufite yo kumumenya no kumureba. Hanyuma ngo yurira igiti cy'umuvumu kugira ngo abashe kumubona bitewe n'uko yari mugufi kandi abantu nabo bakaba bari benshi, ariko ngo agira inyota yo kurira igiti ashaka kureba Yesu. Mbega waba wifuza kureba Yesu? Haleluya. Inyota ufite yo kumureba. Haleluya. Niyiza gutuma Yesu ararana nawe uyu munsi. Niyo mpamvu Yesu avuze ngo ururuka vuba ndarari wawe. Imana ishimwe. Uyu munsi rero njye nawe tubwirwa Yesu arifuza kurari wawe. Nta byinshi ndi buvuge, ariko nagira nkubwire ngo umugambi Yesu agufitiye ni uwo gutaha iwawe. Imana ishimwe. Rero ni iri jambo ry'Imana abaryumvise mwese. Imana iduhane umugisha. Yesu agirira impuhwe Zakayo. Izo yamugiriye nawe uyu munsi arazigufitiye. Imana ihabwe icyubahiro kuko uyu munsi ntabwo ari Zakayo ubwirwa ahubwo ni wowe udukurikiye kuri Hembura TV. Reka rero n'umutumirwa nawe ahumeke gatoya kugira ngo mukomeze kugubwa neza. Imana iduhane umugisha. Haleluya. Amen. Ndashimye munyamakuru wa Hembura TV. Yesu naguhereza umugisha.
uhunga beri nawe wandaritse mani guhumugisha pasta amen anyuma ikugirire neza ikwiteho amen urwani ntambara uzi niza utazi amen amen anyuma nabibwiye ntago basubiramo gusa ntago bineze isoni kuvuga amazina yange nasifuye monique anyuma reka dusome ijambo nakanya gato nokubasuhuza tuzagaruka tubabwira imana ntago turaha turi gushaka gutwika ahubwo turashaka kugira ngo tubwire abantu bahembuke ko nokuri niba iyi televiziyo ari hembuka nyine ni hembu mbese ni muhembuke umenye ko Yesu akiriho ni muzima amen najya ngo nkubwire ngo nubwo acecetse ari mu kazi acecetse yarumvishe ko nokuri kuko hari igihe tumushaka ntitumubone ugasengayo mu mazi ugasengayo mu butaho ukajya mu rutaro ukajya mu buvumo kuri rebeti ngo wenda wajya kuyisanganira ariko akaguceceka ariko burya acecetse yarumvishe ndagukomeje rero acecetse yarumvishe ntago asinzira ngo ahunikire ahubwo abagira ngo mubwire iyo Yesu rero mureka tumwikomezeho turashaka kumuvuga ngo abari kure n'abari hafi abari mu Rwanda n'abari hanze bose bamenye ko Yesu ari umwami ugira neza bamenye ko Yesu ari umwami wambika bamenye ko ari umwami ugabura bamenye ko ari umwami utanga akazi haleluya haleluya nibamenye ko Yesu akura ku cyabo nibamenye ko Yesu akura hasi haleluya amen Mani shim. Amina. Babwira gute Yesu. Hallelujah. Yesu ndamushima kuba ndi mu mujyi wa Kigali. Wenda wowe ntago ari igitangaza. Kuko wowe warahavukiye. Wowe ni iwanyu. Wowe ufite abantu waje ukurikira imiryango ikomeye. Njewe na data yapfuye atarahagera. Gerero kuba ndi Kigali ni igitangaza. Nibe gutangaje wowe udukurikiye. Nicara nshima Imana kuba ndi mu mujyi wa Kigali. Mani shimwe kandi mpamvu nyishima nuko mpabaye kubwo ubuntu bwayo si kubwo amabako akomeye si kubwo imiryango ahubwo nuko nyine data yabyemeye akahambesha nubwo imutsi nkotesha mbaye ikize ereka nubwo nkotesha ndaryama ntago ndarara mu kinani ariko nagakonda zayimwe n'uyu mujyi kubera ko bavuze ngo turindirire mu murwa mwabaye muti yego haleluya haleluya nibyo byose rabifite nuja nasomye ijambo rambwe ngo ntimuhagarike imitima nizere imana kandi hari amazu ngo iyabatarahari mbibabwiye niki kibateye ubwoba umuhumure iyi mana inungiye mu mujyi wa Kigali ari nta yepfo na haruguru mwebwe izabura kubatunga imana ikuvuganira ahantu ukabona akazi ye Ose wamenya ko nagiye gusiriveya egizeta yabasiziye kandi nigisha materinere uti nabakomeye nta wamvugiye nagiye kumva numva umuntu utanze aramamagaye nigishirije umwana ahambira ati none ati harya materinere mujya mujya gukosora ntibenyeza muzihenzerase nimvugiwe nandeze nanjye nabaye nka wa murwayi wari ku kidendeze Yesu yabaje ngo arashaka kugira ndavuga aravuga ngo none se ngo yamaze ihindurije nshanga amareka ntanzemo nanjye mbajije ndamwe nagerayo ni nagezweyo niki arangira ramwe ngo nona bagushyize ku rutonde navuza amazina yawe niba ariyo niba ayo nandikishije yose uzayagendere haleluya fata ku gafaranga mwabaye mudi iyi mana iragabura iyo uyikoreye neza utaryanye udafinine ni mureke gufinina mureke kubeshya beshya mukorera imana ari ntamanyanga iyi imana iragabura kandi beshaho abatagira shinge na rugero haleluya nakanya gato haleluya azagaruka tukimuvuga kubera ko niho twaboneye amahoro twabayeho turya neza turi twanyweye amanido ntitwabyibuha twaryaga imireti ntabwo twigeze tubyibuha ariko tumaze kugera muri Yesu haleluya muri Yesu biremera ibyananiranye tugeze muri Yesu aravuga ngo nubwo mwariye ibyo byose mukaba ibyo byose ntimugira kabiri nzabateraho kabiri haleluya ubwo murajya ngo ni ukunangana afite ibiro 40 we ni umugore ubyaye mfite umugabo kandi ndyanywa ariko kubera ibibazo nashita no kutagira Yesu mu mutima mana ishimwe yewe we reka ndekera tujya mu ijambo jeremiya tuzagaruka tuvuga imana tuzagaruka reka two gutinda hanyuma ni Nehemiya ibice bibiri umurongo n'ubundi wa kabiri havuze ngo iki aravuze ngo umwami arambaza ati niki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye
ibyo ntibiterwa n'ikindi keretse umubabaro wo mu mutima mbyumvise ndatinya cyane umwami ndamusubiza nti umwami arakarama cyambuza kugaragaza umubabaro n'iki ko umurwa w'ahantu h'ibituro bya basogokuruza habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye umwami arambaza ati hari icyo unsaba amina amen mana ishimwe amina hanyuma uyu mugabo Nehemiya yarameze neza kandi yararibwa murumva umuntu ari bwami buri kintu cyose cyamugeragaho sha akareti n'agashyushyu na kanita byose byarazaga ariko yibuka ko bene wabo bari mu buretwa yibuka ko iwabo hahiye Yerusalemu hahiye amarembo yari yarahiye ndagira ngo wongere wibuke ibuka uko wahamagawe ibuka niba uko wakijijwe uyu munsi wa none ari kukira yibutse yavuze ngo nubwo uyu munsi ndi kurya nubwo ndabaheza nubwo mbayeho neza ariko se bene wacu ko marembo ya Yerusalemu yahiye ku Yerusalemu hahiye ariho twajyaga tuvugira Imana ko ibintu bya ahantu habaye amatongo none nabuzwa n'iki kugaragaza umubabaro niki umwami yamaze ngo niki gituma ugaragaza umubabaro ko nta gutoteza ko nta ntambara nkuzanaho niki gituma ugaragaza umubabaro icyatumaga agaragaza umubabaro nuko yari yibutse iwabo iwabo ibuka bene wanyu waguye haleluya bavuga butumwa bari kugwa abahanuzi baragwa bega covid we uragaherura kagwa mu rwabaye covid wo barindagira wa gapfura bega covid he irakagiyo data yagiye ntagaruka amen nico nayifuza yewe gutyo mwizina rya Yesu covid yatumye abari baririmbye bibambaraga bakwikwiza barahenuye bagize ibintu tamenye agaki covid yatumye abapasiteri bamwe bafinina baragenda barapfa nibibuka nibibuka amavuta bamenyweho kandi aya mavuta bamera nge mbona mutehesha n'agaciro ntabaye mute nge mute ariyo mavuta bayamenyeho haleluya haleluya mani shimwe amina ariko Nehemiya arata ntabwo ni kubasetsa Nehemiya ababazwa mani shimwe amen aravuga umwami amaze none hari icyo nsaba hari icyo uri gusaba iyo mu ijoro ngo igutabare hari icyo uri gusa bwira Imana erega wice ku ruhande wikwiringira abantu njye nasanze ku rwanjye ruhande n'ibyo uri kwivuga nasanze narimye umwanya Imana ngo ikore nkajya nirwanirira ejo nkacaha agosha droite kandi data arashaka ko tugenda inzira imwe tukayiringira hanyuma amvuga ngo hari icyo nsaba gico nsaba n'imbaraga n'amavuta no gukomera mu uru rugendo kuko iki kibuga turimo yo hari benshi bakinyuzemo bari bazi kuvuga yo hari abantu bazi gupasura bagapasura bagatwika ariko rero iki kibuga ndiri kumubwira data ngo wamfashije nkazakivamo ntaguye mbese undinde kugwa mu ubu butayu nzarangiza urugendo amahoro none hari icyo uri gusaba umwami yabwiye Nehemiya ngo hari icyo usaba none twebwe uyu munsi reka tuye dusaba iyo mu ijuru Imana nidutabare kandi Imana iturengere murakoze wambonye mwiki Kristo ukaza mwisuka mfira wambonye mwiki Kristo ukaza mwisuka mfira wambonye mwiki Kristo ukaza mwisuka mfira wambonye Mbonye mwiki Kristo ukaza mwisuka mfira maraso yagushimye kubera kandi uracuranuka uri umukozi w'umuhanga Yesu haleluya reka ugirire neza abari badukurikiye muri kino kiganiro amina reka ubahe umugisha mu izina rya Yesu watubonye mwiki kugira ngo tuba turi aha ngaha ni kumuririmbya abajije natwe ntacyo twari cyo ariko n'ubuntu bugeretse ku bundi watugiriye turagushimye rero amashimwe yose ni icyubahiro nibikugarukire urakoze ko wabanye natwe kandi urakoze kubanye n'abari badukurikiye muri iki kiganiro kuri Hembura TV
twasaba umugisha ubagirire neza mu izina rya Yesu kandi natwe tugirire neza mama gape umugirire neza nawe muhe umugisha mu izina rya Yesu reka abone ari mpinduka muri uyu murimo uri Imana ihindura ibyanze guhinduka uri Imana ikora ibyananiye abantu uri Imana ivuga bikara yategeka bigakomera uri Imana ibirema yarangiza ikanabikomeza uri Imana ikarabye umuntu ikamusiga yarangiza ikanamwambika niyo mpamvu turimo tugushima urakoze Kristo ntacyo wari wambonyemo uretse ko wangiriye ubuntu uretse ko wangiriye neza nari iki undi yaravuze ngo nari ntumbi yimbwa haleluya ariko wangiriye neza watugize abantu tutara abantu kera ntitwara abantu ariko noneho turi abantu b'Imana urakoze rero habwe icyubahiro muri byose amashimwe n'icyubahiro bikomeza bihabwe wowe mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umucunguzi wacu dusenze twizeye amen murakoze Imana ibahe umugisha mwebwe mwarimu banye natwe muri kino kiganiro kuri Hembura TV birashoboka wifuza kuduhamagara kugira ngo tugufashe muri bimwe no mu bindi cyangwa se utugishe inama cyangwa se nawe utugire inama byose muri Yesu biremera inimero yanjye ni 078 hanyuma ni 58 64 75 cyangwa se kubari kure akamenyetso ko guteranya 250 78 58 64 75